चाय बनाओ रे। Aha, reka ndebe aho bibera. Jack Nuka yanze kwiga ndagaske. Jack Nuka wanze kwiga uri mu bagore. Umva musaza, uburaya ni bubi. Yego biraryoha ariko ni bibi. Ubu ni wabona afandi isose yanjye yineyemo. Afandi wandakura umuzigo wanjye ariko nkwitwikira. Wandaya we umaze kubyimba. Para, pelo amor de Deus, cara. Tugenda ngusigasire usinzire nusitara ngusanganire no mu museso w'usohoza. Kwanza banza uteke umushahara urumva. Iyi myungu nyiringo yewe iyi myungu nasogongeyeho ndatabaye nubwo nihagazeho ikibabaje iyo turuwe yugiye mu rugo madamu wanjye halo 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 sanze baniyisamu iyi myungu nyiringo yewe iyi myungu nasogongeyeho ndatabaye nubwo nihagazeho ikibabaje iyo turuwe yugiye mu rugo madamu wanjye halo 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 Desculpa, madame. Lembra aquele dia do casamento? Nakushatse ngukunze. Kunuko biranga. Nishimiye izengereza none biranzengereje. Jack Nuka yanze kwiga ndagaske. Umva arambona. Aha, reka ndebe aho bibera. No, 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 no. Mbabariye koko ko atari ubwa mbere, ko atari ubwa kabiri koko, mbabarira undwaneho kabisa. Ko nta soni ufite. Ariko nkawe ko nzi kugira umugore, ubundi unzanye hano gukora iki? Nta n'isoni. Unzanye hano ngira ngo ni ikirombe cya zahabu uje kunyereka, kumbi nibyo byawe. Ariko se ko ndi umushi koko wigeze wumva ko umushi ahazwa n'ikiro kimwe cy'inyama? Ntabwo umva nkubwiza ukuri noneho. Uyu munsi josinye nasinye nutamu ndagufata ku ngufu. Hasi hejuru nterura ndimba hasi nyir'umuringa nsatura. Gusatura? Ubwo se kwa kundi Uburusiya bwireshe kuri Ukraine? Nta soni. Satura. Uburusiya bwibeshye kuri Ukraine. Noneho njyewe nkubwiza ukuri. Ndi Uburusiya, ndi na Amerika iri inyuma ya Ukraine. Ndi byose noneho ngiye kukwemeza. Gusatura umva ba romantique duciringe nka bundi ibyo byose uri kwigira nka. Romantique buriya ndayizi. Ntukajye ukunda ibintu byo kumbaraga reka. Ntukajye ukunda ibintu byo kumbaraga, ujye reka twumvikane. Twumvikane. Buriya ariko nzi no kuvuga udutomo. Nibyo ahubwo se wumva. Seriye umuryango wanyinguriye nza winjizamo abandi always come on my way. Bakoze bahanganye rwose urumva byerekeza hano ubu ngende koko. Umva mvira mu rugo yawashizemo nta rukundo mfitanye nawe. Nzokera hagenda. Ubundi kurenza imisozi. Byakunuka wanze kwiga uri mu bagore umaze kubyimba. None ntabwo nanze kwiga, uyu ni tica wanjye. Nageze ku ntebe y'ishuri arambwira ngo iki gisore cy'ikibogari ntiyakitesha. Ni wowe wanshutse nzana hano mu ishyamba. Nemeye kwiga nshaje ngira ngo nzateze imbere ahazaza hanjye, ariko mwarimu yanshutse duhita tuzana hano mu ishyamba. Yansabye kumutera inda. Ntibayifata. Ariko afande urabona ikinyeshuri nk'iki kibogari wakirengeje. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Yesu we. Muhaguruke viva. Umaze kubyimba. Wa mushenji we. Musambanira ku kigo cy'abasirikare. Afande reka ngusobanurire uretse gato. Afande reka ngusobanurire, ntakubeshye nibyo twari tugiye gukora ubwaryo ni ikosi, kuko urebye ibirometero umuntu yiruka hariya nabyo ubwabyo birenze ubwenge. Byonyine gutekereza guca inyuma uwo mwashakanye ukagera ku ngingo ufata icyo cyemezo ukayishyira mu bikorwa nabwo ubwabyo birenze imyitozo ya gisirikare. Cyore zibase. Ubundi se ufite ubwenge? Ubwenge nari mbufite ntarajya ku ishuri. Nkimara kugera ku ishuri nasanze higa injiji, ariko se ubundi naba ndi aho naba ntari injiji niye. Kujya gusubira mu byo umuntu akubwiye po higa injiji. Nyumvira ndagaskwinjinji ngo higa injiji. Ariko safande nyine koko higa injiji. Ni gute ngenda nkajya kwicara ku ntebe y'ishuri? Njyewe jundi nagiye mbyibazaho. Mwarimu ngo vuga akajya avuga njyewe nsubiramo. Mwarimu amusore mwarimu amusore ntabwo nibuga wakwande inyuma. Niyo mpamvu ibyo yambwiye byose nabyemenza hano ni ukubera nyine ndi injiji. Tuzwe wazanye amashuri. Ariko afande nanjye reka nze ngira icyo mbivugaho mutaza kugira ngo ndiro guteretse hano. Ariko nawe ntuvuge ibintu byose udatuma nyicira ahangaha. Wowe uratinya ugasebya amashuri ngo ntacyo amaze nta n'isoni. Ariya duhemba ariya tugabura ariya turerera abana bacu nta n'isoni. Iki kintu nacubwiye kucyo kwishuri. Se afande niwe wanyoraje uyu muzigo, warakoze cyane, warakoze cyane. Ariko afande kujya kwiga ukuze ni ingenzi, kuko urumva nk'ubwo nje gufasha mwarimu ampa ubwenge ariko nanjye nkamufasha nkamwunganira. C'est tout. Jacknu bino tuvugana. Tegereza gato araje. Umva musaza, uburaya ni bubi. Yego biraryoha ariko ni bibi. Umugore wawe arabishe. Umugore wanjye ntabwo abishye, ahubwo ni kwa kundi abantu dukoze mu matsiko. Buriya nari njyanye cya maîtresse ngiye kugira ngo numve uko kimeze. Jacknu ngahaye amahirwe yo kwisubiraho. Nzembahe inama. Ubu ni wabona afande sose yanjye ayineyemo. Afande wambaye umuzigo wanjye ariko nkwitwikira. Wandaya we, payo mpamvu smare. Wowe ufite umugabo. Umugabo umwe se? K'abagabo bose ari abanjye. Ni ukuvuga ngo nanjye wanzanye mu gatogo k'abagabo. No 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 no. Nisubiriye ku ishuri. Jewe ndinda igihugu, sindinda mu maguru. Noneho ubimenye urugamba ni nk'urundi. Mu ngamba ugomba kurwana, n'urwanjye uruzirikane kuko niwe untesheje. Umva ko ninjenje ndagaswi. Nguragaswe. Mu ntwaro baguhaye bigeze baguha burende nkanjye. Reka nje kunyara ndaje. No, no, no. Wandayewe ndaje urambona. Ubwo avuze gutya abasirikare ntibakina kane kurama kanje kare. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari?